Bahura sisitana nimugoroba kandi ungira umugore. Byarangiye. Byarangiye. Twagiye. Murebe murajyaginga. Abantu bari inyuma murajyaginga. Twagiye. Byabereye he? Pare gisiri Miami. Zoburi na kuni bari he? Ku mucanga ku mazi aho bari bari simbazi reka njye kutamo kamwe. Yo byarangiye. Byarangiye. Yemereye uyu nguyu ikayi. Ngereka mbabwire aba bantu bose ni amagenge. Mugiye kuduhitiramo umugenge ugiye kwakira ikayi. Twagiye. Ninde? Ninagusubire nonizeye samborera njye mu mabati. Nava amaguru azajya kwiga ntayaganye. Amaguru azagana kwiga. Azagana. Oya nyine hari ukuntu yaba ari no gusiba cyangwa akanga gukaraba ngo ndangweto zafite akajya ku ishuri atoza ariko nimumugurira inkweto azaza arakaraba. Ntacyo njye ndi kurya utuntu turi nk'udusambaza. Kubera mvunja kwa silamu. Y'amakuru ndabazi. Ndi kurya utuntu turi ngo. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me. Come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye. Mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Twagiye rero kubita nyine nk'utuntu ubona tubangutse nyine. Twajya muri competition. Ndi kubanguranya. Nyine ndakubitaho kamye ndi kubanguranya nagiye. Nta kibazo kubita. Nguziko so sinakoze yambyari so urindi ungirira ku kanaga. Bahura sisitana nimugoroba kandi ungira umugore. Byarangiye. Byarangiye. Twagiye. Murebe murajyaginga. Abantu bari inyuma murajyaginga. Twagiye. Byabereye he? Pare gisiri Miami. Zoburi na kuni bari he? Ku mucanga ku mazi aho bari bari simbazi reka njye kutamo kamwe. Yo byarangiye. Byarangiye. Oya. Mwebwe mureke tujyaginge. Muri kubona muri izi genge ebyiri zose. Nihe genge ibikoze. Uretse gato. Sinanemereye uyu nguyu ikayi. Ngereka mbabwire aba bantu bose ni amagenge. Mugiye kuduhitiramo umugenge ugiye kwakira ikayi. Twagiye. Ninde? Twagiye. Ninde? Ninde? Ararenze. Ararenze. Yego. N'uyu mugenge arabyemeye. Ubu rero ugiye kudukubitira agapira gahagije kuri iyo genge yawe. Twagiye. Twagiye. Ako ushaka. Ndagufasha. N'umufaranga ukomeye ako tubasha. Twagiye. Mwe muretse atekereze. Gutekereza nibyo byiza agashyira iyo ashaka. Okay. Nushaka ucyenda ukumva amazi yindi kuva umuriro. Ubikubitira. Nikupa amazi n'imiriro muri byose ntarirayo kwarika. Ni wowe nizeye samborera wine. Umubiri uragushaka winerera iyo. Ninagusuwire ni wowe nizeye samborera winerera iyo. Sambo, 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 aho ngaho kanagira hano. Ibi bintu amazi n'umuriro bikurimo. Amazi n'umuriro. Nikupa amazi n'imiriro muri byose ntarirayo kwarika. Nikupa amazi n'imiriro muri byose ntarirayo. Ni wowe nizeye samborera winerera iyo. Umubiri uragushaka winerera iyo. Ninagusuye. Ninagusubiza niwowe nizeye samborera winereye. Sambo samborera baba. Aha ibi bintu ubifatanya gute no kwiga? Yewe kwiga nibyo nshyira imbere, ariko nabyo ari gembe ishyira inyuma yo kwiga. Nova kwiga nyine, ariko nzi icyo mfite mu mutwe mu byo nize. Ngagenda nanjye ngumva indirimbo, nukumva nyizi ikarangira nayifashe. Noneho no ku masomo ari aho mfata byose. Ibi bintu urifuza ko byagiye bibwire mama Pampe wenda akora umusitari, urifuza ko ibi byajya he nk'igenge byagera he? Ndi kumva byogera mu gihugu cyose. Byogeramo kumva bwogeramo. Niki wasaba Pepure rero mama Pampe? Niki wamusaba nk'igenge yahisemo? Uteretse ikaye yo ndayiguha mu kanya rwose humura. Uretse akabazo ko mfite nakingweta. Nakingweta. Ku ishuri arige naho njyana agasandara, ariko nazo arigezi byuhirana cyane ugasanga zibaze ngaha. Nyine mba ngeneye n'udukweto dufunguye kujya ku ishuri. Mama Pampe yabyumvise nk'umutara. Ni bodasi. Ni bodasi. Mama mwana binasabye birataha. Kuramo turepe. Unasaba hasi. Cyane byo mwana ni igenge ya danje. Igenge yanjye. Ipotapota iragura. Izi inkweto ushaka zigura ngahe? Zigura ngahe? Yewe ko ndaziri hano se. Ushaka zigura ngahe kubyumva nyine wowe? Ni inkweto ziguraga 2000. Ye baba. Ndabizi ko mbasa. Papa 2000 bimuhereza. Oya nabirenze. Ntugire ikibazo. Ziriya nizo ushaka. Nizo wumva ushaka. Ubwo ni 2500 sibyo? Abakobwa n'abahungu bose barazambara. Bose barazambara. Ubwo arashaka zino. Inkweto mwari koko inkweto twakoma. Inkweto ifite dusa. Y'abakobwa. Oya n'abahungu barazambara. N'abahungu barazambaraga? Nk'abahungu usa nawe. Nuko nambaye ijipo byaragize nyine. Byaragize nyine. Biramubwira. Nuko wambaye ijipo byaragize. Byagize iki? Nyine hari ukuntu ujyaga kwa muganga ugakora cyangwa iwe ukenyura. Kwa muganga bagakuramo cya gihu cy'inyuma, ubundi ugahita uba umukobwa. Ugasaba ko wambara ijipo nyine. Igihe uba bagikuyeho ugahita wambara ijipo cyangwa ikanzu. Apa aka kantu karataha. Ese mwana icyo gihe bagikura inyuma bagikura imbere. Icyo gihe bakura inyuma. Ukunda umuganga afataga agasizo ngaguca. Akagenda agatagaga. Ahandi yaraguciramuye. Ako muga kuki usigatsiramura abakobwa bakumaze ko. Hari abantu bajya babeshya ngo basiramura abagore. Uwasiramuye wa mbere arabonetse. Ziriya nkweto nizo ushaka. 2500 rwose. Pepure arabyumva. Ntagomba kujya. Uwatsindiye nguyu. Mama Pa dusoza ikiganiro, ibi bintu byo gusangira n'abana ubyakiriye ute? Ibi bintu biranejeje. Kuko ni we wenyine nzi umusitari muri iki gihugu ukoze. Niba umusitari w'umugore se n'uruhu ntabwo uzi inkuru za muganga. Buri wese ni inkuru ye. Buri wese ni inkuru ye bebe. Ikintu kimwe cyishimishije rero, ino genge yanjye ngo iradufarange na Karamanga. Urumva? Abana kuba dusangiye kandi n'abafana mu kwegera atagukunda. Nimumvugire ngo yego. Mwegere mama w'abapampe kuko niwe muri abataramu be rwose. Mumwegere nk'umutara. Nanjye kuri dukeya nari mfite. Aba ni abapampe bose. Ngwino nawe uri umupampe. Igihe usangira n'ano magenge yanjye bantu bankurikiye, bana bantu kuri mana hateze kugira umure nabo. Babatumye ngo bakababwiye amafone nkunze duhure. Nanjye ku kintu ku bushobozi mfite ku ikofi yanjye. Ndavuga bamurya iki isambaza niba ari uko batuye mu mazi. Isambaza. Ariko cyane cyane mumfashe nanjye uno mwana ushaka bodaboda wenda ndazigura ariko. Ntabwo inkweto iba imwe uranahindura. Kandi n'aba bose baba bashaka amakayi bose. Ariko wabanjije kugera imbere yacu. Igenge ya mbere. Impamvu bivuze no kugira ngo wenda n'abadukurikiye bagire uko babigenza, noneho niduhura ubutaha bose noneho tuzahundagazemo amakayi n'ingwe. Niko bimeze nyine. Ubwo urukumva uwo mwana muramugurira izo nkweto, narangiza yambara ave mu maguru, va muri nyakatsi ujye mu mabati. Nava mu maguru azajya kwiga ntayaganye. Amaguru azagana kwiga. Azagana. Oya nyine hari ukuntu yaba ari no gusiba cyangwa akanga gukaraba ngo nda nkweto ze afite akajya ku ishuri atoza, ariko nimumugurira inkweto azaza arakaraba ajye kwiga. Ufite imyaka ingahe wowe? Njyewe navutse 94. 94. Mukecuru muganga yagusiramuye imyaka murakoze abantu badukurikiye uyu imyaka 34 afite imyaka 30 ariko nta kintu wigeze urwara cyangwa wigeze urya kibi. Ntacyo njye ndi kurya utuntu turi nk'udusambaza. Kubera wumvise ko asiramuye n'amakuru ndabazi ndi kurya utuntu turi nk'udusambaza ukaturisha ifu yo bitaga ubugari, warangiza ugasoroma ibitika ukabisekura. Ibitika ni biki? Ni ibintu byitwa nk'isombe y'amateke. Ingo ukabivanga, hari imigozi y'ibijumba yo bajyaga ukabivanga n'udusombe, ukagura n'akaveri ka kawungu ukarishanya ukumva ukuntu biba bimeze. Ukarisha n'ishyamba n'akaveri se witwa nde? Izina ryanjye se urarishaka? Yatari. Ni Pepperine. Nitwa Germaine Ndakundi nyine. Ni Germaine Ndakundi. Ari nuko siramuye Ndakundi. Germaine Ndakundi. Murakoze cyane abari badukurikiye, nitwa Germaine Ndakundi. Ni byarangiye rero, murakoze cyane namwe uko mubibonye nta kundi byoroshye. Nako nta kundi wabigenza, nta kundi byoroshye. Nta kundi wabigenza ubwo nuko gusa hari utwana twinshi cyane, bibaye ibyishimo kuba Pepure rwose asangiye n'abana hano, ni ibintu byiza kandi yari ari ibintu yahize kuzakora none arabikoze bigenze neza. Umwana yemereye inkweto n'ikayi agiye kubikora kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, ariko ubutaha namwe bizaba umuti, sibyo? Uzarusha undi noneho mu ishuri niwe tuzaza kureba. Nzazana ibibazo bitatu, uwo mbaza akabitsinda azegukana ikayi n'inkweto. Sawa? Uyu nawe yabitsinze. Rero mama wa pa ndagira ngo nukuri mbere yo kugenda ndagira ngo usoze ikiganiro ugire ikintu ubwira abadukurikiye. Ikintu nabwira abadukurikiye, niba Imana hari ikintu iba yamaye, ntuzarye wenyine. Niyo wasitara gutyo ukayatoragura, avuga uti hari n'abandi baciwe benshi. Muri bino 5000 ntoraguye kamwe umuntu umwe sekisi ntazamera nkawe undi wayatoye wambwira ati semane ko twari dushoreranye ukaba uyatoye umukobwa yesayine ngo mwana nzi ukuntu nari nayabariye yesayine cyangwa nguzi imibare nguzi imibare arimo aya mafaranga ngo nayabariye by the way kandi nzi ko ari buhure nayo. Ubwo rero nanjye niba naratoraguye 500 cyangwa 500 n'umwana reka muhutemo ikayi n'ikaramu mu bushobozi mfite. Murakoze cyane. Murakoze cyane namwe. Ariko n'abandi ntabwo mujye mudufasha n'aba bana abana bakeneye amashuri biki kwiga inkweto zo kujyana inifomo n'ibiki bajye babigenza neza. Saba gusa hari n'abandi dukomeze tuzenguruke ibintu bigende neza. Noneho ibyo bakanda iki? Subscribe. Bakanda iki? Subscribe. Bakanda iki? Subscribe. Bakanda iki? Nzijya bakanda iki? Bakanda iki? Nagavuga. Bakanda iki? Nagavuga disi. Subscribe. Bakande subscribe tuye tubana gatanu. Bakande subscribe tuye tubana gatanu kandi ndabakunda cyane.